Reka nanjye mwikaze kandi mwifurize kuvomererwa neza wowe ubana natwe mu biganiro bya buri munsi. Nizere ko umeze neza uherereye hose mu isi yose, we uri mu misozi igihumbi, nizere ko umeze neza. Ni Ishyaka Marajyana Kigali News 150, ni Ishyaka TV 150. Twizere ko mukomeje kubana natwe aho muri hose hajya hatandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Nizere ko kandi udahwema kunyereka ko turi kumwe, ukora subscribe, like, share ndetse na comment. Nizere ko kandi waba urwaye, waba ufite ibibazo bigiye bitandukanye, waba uri kwa muganga mu gihe akazi kameze gatare, bari abana size n'abana b'igihugu twiteza kuza. Haleluya. Ariga ni mu byishimo ko yatabarutse yararwanye n'agatsinze urugamba. Ntabwo rero yapfuye nkuko muri kubivuga, ahubwo yatabarutse. Bari abana babiri rero asize n'abana b'igihugu n'abana b'abatari kenda hafi saa muri rusange rero twese duhamagariwe kurageza ku rwego bazaba bifuza, haba ari ukwiga, haba gukora indi mirimo, kugira ngo umuhanzi wacu ye kuzibagirana. Buriya nibwo buryo bwiza Imana yakoze bwo gusiga. Byanze bikunze rero ndahamya ko bariya abana bazagera hehe, bazagera ikirenge mu cya mama we, ariko babifitemo natwe duhari, kuko buriya we adusigiye ikivi, natwe rero dukomerezeho. Nkaba rero naza guhindura ahangaha ko ntabwo nshaka kuza kurambirana, ariko buri wese uri hano umusaba ngo nawe ubwe yitegeze ku buzima bwe. Ntabwo ujya guteguza nk'uko abyara nawe, ntabwo utari afite yari azi ko yaba atashye akingana kuriya. None twebwe imvi zamaze kumera, abantu baterana nabonye aho narega mbabona ko mu makomedi, ariko none nababonye mbona nkubone, ariko batabarutse nta ruba afite. Bivuga rero icyo mpamya cyo Imana ikunda abantu bafite imbaraga. Buriya agiye gukora komedi iriya hejuru aho tutabasha kwigerera. Ndanahamya kandi ko nabyo azabikora neza. Reka rero menyera ahangaha mpamagara undi muvandimwe babanye yitwa Gakire, abe hano hafi kugira ngo nawe agire ubuhamya yamuvugaho. Yaba hafi rero, yaba hafi, niba ari hano hafi. Gakire ari hehe? Gakire Samu, hari umuntu uri kureba Gakire Samu aho ngaho? uwo bita Claude ndetse n'abazikiri ndetse n'abandi benshi bagiye bahanura bakomerezaho mu gihe ngiye kugaruka hanyuma Samu yaje kumvisha bimwe mu byagiye bigaragara cyangwa bimwe muri abantu mubwiye bagiye bavuga n'iki kindi tutamenye urupfu urwanya kwigendera. Uracyakurikiye kandi nizere ko ukomeje kubana nanjye mu biganiro bya buri munsi. Wandeba uri umuntu umwe, wandeba muri abantu igihumbi, wandeba muri abantu magana ngahe, wandeba muri miliyoni. Ibyo ni iby'agaciro, ariko nanone ndashimira umuntu wese wabashije kugera hano, haba inshuti, abavandimwe, abaturanyi. Ubundi muhamagaye narindi kuri telefone, hari abari i Kigali bari kumpamagara bambaza. Ariko nanone reka kamera ahangaha Valentina by'umwihariko hari amakamera agiye atandukanye. Mwabonye ko yari inshuti agaragara n'abantu benshi cyane cyane. Reka mvuge mu buryo bw'itangazamakuru uburyo twagiye tubana kuri YouTube cyangwa se kuri radio cyangwa kuri televiziyo. N'umuntu w'entertaininza washimishije abantu cyane, yashimishije abantu, yabahaye ibyishimo binyuze mu ndirimbo ze, binyuze mu biganiro yakoraga. Benshi bavugaga ko bibafasha kuruhuka mu mutwe. Ni umuntu urengeye tumenyana bwa mbere, namenyanye nawe bivuye kuri urumva nk'abantu benshi bari bakamumenye bivuye kuri Vice Mayor wa hano i Nyamasheke. kwihera amaso kuri kamera ngo cyangwa arebe nimba rwose yatangiye kumenyekana ho gato,
nyuma yaho rero nibwo twaje no kuba abantu bari close bitewe n'uburyo twasanze twese tuvuka i Nyamasheke mufata nka mushiki wanjye mu by'ukuri navuga ko twabanye mu rugendo rwiza haba mu biganiro twakoze ndetse haba no gutekereza uburyo twatera imbere twese abantu bakurikira YouTube barabizi ko hari uburyo bwinshi twagiye mwavuye Kigali mugiye gushaka yes muri kubibona ubu ngubu uwo bita ngo arimo baramwurutsa aho bagiye kuba bamukingura hano ryo mu Ityazo uko murabona ko umuhungu we dore n'uriya utwaye umusaka ari umuhungu we w'imfura ku myaka ye 14 kugira ngo abantu bakurikirane ihute hano zane iyo birababaje cyane rwose no gukomeza kwihangana ndabizi ari benshi bari kubona ibingibi amarira agashoka mutege ngo natwe ubu ngubu natwe niko tumeze n'abantu bari hano bose kubona ko birababaje cyane kuko navuga ko tubuze umuntu w'agaciro cyane tubuze umuntu w'agaciro ku isi muri rusange urabona ukuntu bimeze rwose ni ibintu bigoye rwose aho bagiye kumushyingura ni hariya na ruhande rw'epfo mwihangane abantu dukurikirana mwihangane ni ukwihangana kuko nyine bajya bavuga ngo ni iwacu wa twese nta kintu navuga uretse kubihanganisha ni ukuri mukomeze kwihangana nta kundi twabigenza Vajuru atuvuyemo ubu ngubu ni uko gukomeza kwihangana urabona ko nyine manuke gake biragoye ubashe kuba wafata runaka nkibaza ko izo plaque zazira kwa muganga se byaba bihagaze bite abenshi bajya bumva ko Dr. M yatangazaga byinshi bitandukanye avuga ko umushiri we arwaye ariko nawe yabanje muri plaque byose mwebwe bastopinze unyure hari twagiye dukora ibintu bitandukanye kubanga Frank ariko twagiye kubona ko hano niho bagiye kuba bamushyingura umuryango abantu benshi hano baherekeje Vajuru ngaka bagiye gukingurwa bari mu karere ka Nyamasheke ubwo ni intara y'Iburengerazuba ndetse kandi akaba ari aho bita mu Ityazo ni ibiryo mu Ityazo ubu ngubu bita Vajuru rwose ubu ngubu ni ukwanga ni inkuru ibabaje ku buryo buri wese kuyibona nyine ni ibintu kwihanganira buri wese biri buze kugora kuko navuga ko ni umuntu wabanye n'abantu bose cyane abantu babana bakora ibintu byo muri social media ndetse kandi yasusurukije abantu benshi cyane mu buryo butandukanye cyangwa watoranyijwemo mu Kinyarwanda ariko kugira ngo abe amafaranga ajya mu mutaho ndetse n'isaha na n'umunota niwe amafaranga aragenda anyuraho kuko hari itangazamakuru byinshi bitandukanye bagiye bashyiraho za musaza wese
yakora iki kandi afite mama we, ariko nanone tumukunze ko mama we nanone adashobora kumenya icyo bita amusabire ku Mana kugira ngo ibikorwa byiza yakoze bye kuzibagirana. Nkongeraho akantu kameze gatya rero, bariya abana asize ni abana b'igihugu twitweza kuza. Haleluya. Arega ni mu byishimo ko yatabarutse yararwanye n'abatsinze urugamba. Ntabwo rero yapfuye nk'uko muri kubivuga, ahubwo yatabarutse. Bariya abana babiri rero asize ni abana b'igihugu, ni abana b'abasitari. Muri rusange rero twese duhamagariwe kubageza ku rwego bazaba bifuza, haba ari ukwiga, haba ari gukora indi mirimo, kugira ngo umuhanzi wacu ye kuzibagirana. Buriya nibwo buryo bwiza Imana yakoze bwo gusiga. Byanze bikunze rero ndahamya ko bariya abana bazagera hehe, bazagera ikirenge mu cya mama we, ariko babifitemo nande natwe duhari, kuko buriya we adusigiye ikivi, natwe rero dukomerezeho. Nkaba rero naza guhindura ahangaha ko ntabwo nshaka kuza kurambirana, ariko buri wese uri hano umusaba ngo nawe ubwe yitegetse ku buzima bwe. Ntabwo rero uteguza nk'uko abyara nawe, ntabwo ubutari afite yari azi ko yaba atashye akingana kuriya. None twebwe imvi zamaze kumera, abandi baterana nabonye aho najyaga mbabona mu makomedi, ariko none nababonye mbona nkubone, ariko batabarutse nta ruva afite. Bivuga rero icyo mpamya cyo Imana yikunda abantu bafite imbaraga. Buriya agiye gukora komedi iriya hejuru aho tutabasha kwigerera, ndanahamya kandi ko nabyo azabikora neza. Reka rero menyera ahangaha mpamagara undi muvandimwe babanye yitwa Gakire, abe hano hafi kugira ngo nawe agire ubuhamya yamuvugaho. Yaba hafi rero, yaba hafi, niba ari hano hafi. Gakire ari hehe? Gakire Samu. Hari umuntu uri kureba Gakire Samu aho ngaho? Kandi bamwe na bamwe uza yumvire Pastor Cole wangabyara wakomerezaho mu gihe mubwiraze Samu yaje ngo Samu Gakire none se akimara kuvuga ngo ntiyari utangaza ko afite abana babiri, akaba ngo ko yabyaye afite imyaka ariko tukibaza ngo buri wese ndashimira umuntu wese wabashije kujya hano, haba inshuti, abavandimwe, abaturanyi. N'ubundi mumpamagaye nari ndi kuri telefone hariya, abari i Kigali bari kumpamagara bambaza Valentine by'umwihariko. Iyi ari inshuti y'abantu benshi cyane cyane reka mvuge mu buryo bw'itangazamakuru, uburyo twagiye tubana kuri YouTube cyangwa se kuri radio cyangwa kuri televiziyo. N'umuntu w'entertaininze, washimishije abantu cyane, yashimishije abantu, yabahaye ibyishimo binyuze mu ndirimbo ze, binyuze mu biganiro yakoraga. Benshi bavugaga ko bibafasha kuruhuka mu mutwe. Ni umuntu renge tumenyana bwa mbere, namenyanye nawe bivuye kuri nk'abantu benshi bari bakumenye bivuye kuri Vice Mayor wa hano i Nyamasheke. Yatangiye kumenyekanaho gato. Nyuma yaho rero nibwo twaje no kuba abantu bari close, bitewe n'uburyo twasanze twese tuvuka i Nyamasheke, mufata nka mushiki wanjye. Mu by'ukuri navuga ko twabanye mu rugendo rwiza, haba mu biganiro twakoze, ndetse haba no gutekereza uburyo twatera imbere twese. Abantu bakurikira YouTube barabizi ko hari uburyo